Nikaze cyane mu kiganiro cy'umunsi muri kumwe na Natasha Kiza ni barwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona ibiganiro mbagezaho. Ntiwibagirwe kuma thumbs up kuko biramfasha cyane gutuma iyi video igera ahantu henshi hashoboka kuko nicyo YouTube ibisabira yuko duha like, musigire na comment aho hasi kugira ngo iyi video mu byukuri igende neza cyane. So uyu rero ntabatsindiye ndashaka kugira ngo mbahereze ibintu 15 mu byukuri bizakwereka yuko umukobwa arimo arakwishimira cyane muri text message cyangwa se kuri telefone. Birashoboka ko utari gusobanukirwa mu byukuri iyo umukobwa ari kukwiyereka yuko akwishimiye kuri text message. So ibi bintu 15 mu byukuri urasanga ari byo koko umukobwa mushaka kuba muri gukundana ubu ngubu akwishimiye cyane muri text message. Ikimenyetso cya mbere ahangaha uzasanga umukobwa atera iya mbere nubwo wakwibagirwa gute niba yakwishimiye uzabona afashe iya mbere ubone akwandikiye message niyo yaba ari ngufiya akakubwira ati waramutse cyangwa se wiriwe. Mu by'ukuri niba yabonye nimero yawe nuko yakwishimiye cyane agatera iya mbere ukabona arakwandikiye. Ikinwano cya kabiri uzasanga by'ukuri iyo utamusubije usanga akwandikira message nyinshi cyane yibaza ati ibintu bimeze gute nubwo atabikubwira yuko arimo arashira muri we ariko uzabona yohereza message ya mbere iya kabiri iya gatatu nubwo utari wasubiza. Icyo ni ikintu kikwereka yuko akwishimiye ahubwo ashaka kugira ngo ikiganiro cyanyu gikomeze kuko mu by'ukuri arimo arashira cyane. Ikintu cya gatatu ahangaha ni iki? Uzasanga uyu mukobwa ataguhararukwa na gatoya. Hari igihe utangira ikiganiro ahangaha ni naho ubimenya yuko ibintu biri kugenda neza. Iyo ubonye umukobwa atacitse intege mu by'ukuri mwatangiye neza murimo muranakomeza neza ni hahandi uzabona mwatangiye ikiganiro mu by'ukuri kiramushimishije kuri telefone. Ikintu kizamuranga rero nuko ubona yuko adahita arangiriza aho ngaho ikiganiro ahubwo yifuza yuko cyakomeza. So iki ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko umukobwa akwishimiye. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa adakoresha amagambo magufi ahubwo aragerageza akandika interuro ndende kandi ifite icyo isobanuye kuko ashaka kugira ngo mu by'ukuri abe clear agusobanurire ikintu gishobora kuba kimurimo. Uzasanga kenshi uyu mukobwa atakwishimiye mu by'ukuri aguhereza interuro ngufiya cyane. Umukobwa akwishimiye rero mu by'ukuri kuri telefone cyangwa se text message uzasanga ibiganiro bye byumvikana kandi avuga ikintu kiri ku mutima we. So aragerageza interuro ye ikaba ndende kandi ifite icyo isobanuye. Ikindi ahangaha ni iki? Uzasanga uyu mukobwa akubaza ibibazo byinshi cyane bituma akumenya neza, sibyo? Ibibazo akubaza nuko yifuza kugira ngo amenye ese uri muntu ki, ukunda iki, wange iki. Mu bintu akubaza akenshi nabwo abakeneye kugira ngo arebe yuko nawe ushobora kuba wamubaza ibibazo nawe bituma umumenya kandi umusobanukirwa. So nubona rero kuri text message umukobwa asa nkaho ari kukwinjirira akubaza ibibazo byinshi, nta kindi abakeneye nuko akeneye kugira ngo akumenye kandi mumenyane birushijeho. Uzasanga uyu mukobwa asa nkaho aguhereza compliment ku bintu byinshi cyane ushobora kuba uri gukora. Urugero ushobora kuba umuganiriza neza akakubwira ati mu by'ukuri uburyo unganiriza biranshimisha cyane, uburyo usa ndabona vraiment uri mwiza cyane. So ntago azabitindana nabona ikintu kimushimishije uburyo wamuganirije uburyo umwitwararikaho mu by'ukuri uzabona abigushimiye. Icyo ni ikindi kimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko mu by'ukuri hari ibintu byiza cyane urimo urakora. Azanakubwira ati mu by'ukuri ndabona uri umuhanga, uri umuntu mu by'ukuri usobanutse. So icyo ni ikintu ugomba kwitondera kandi ukamenya yuko mu by'ukuri gifite insobanuro nyinshi cyane muri iyo text message. Ikindi hano uyu mukobwa mu by'ukuri uzasanga ari wa mukobwa wifuza yuko akubona ufite inseko ku maso. Azashakisha uburyo ubwo ari bwo bwose yazana ikintu kirimo blague cyangwa se ikintu cyatuma useka, ikintu cyatuma mu by'ukuri mwisanzura. So mu kiganiro uzasanga koherereje nk'aka video katuma
useka urugero cyangwa se akavuga nk'ikintu mu byukuri cyatuma ahuri nubwo mutari kubonana uhita utembagara ugaseka. Uzasanga uyu mukobwa yifungura cyane akakubwira amwe mu mabanga ashobora kuba afite, kuko mu byukuri kuri ubu ashobora kubona yuko hari ibintu byinshi muhuje, kuko niba afunguye umutima akagira icyo akubitsa nuko mu byukuri akwizeye kandi yumva yuko ari safe cyane kuba mushobora kuba murimo murakundana. Mu gihe ubona yuko mutari kumwe ariko aracyakuganiriza kuri text ukabona kubye nk'ikintu mu byukuri gisa nkaho ari personnel kuri we, icyo ni ikintu cyiza kikwereka yuko mu byukuri yakwishimiye cyane muri text message. Uzasanga uyu mukobwa ikindi adatinda gusubiza message zawe. Iki ni ikintu cyiza cyane kikwereka yuko umukobwa yakwishimiye. Iyo umukobwa yaguciye amazi cyangwa se atakwishimiye mu byukuri, ikintu azakwicisha cyane cya silence ni kuba umwandikira ukamara amasaha atatu cyangwa se abiri mu byukuri utari wabona igisubizo. Iyo umukobwa rero yakwishimiye mu byukuri, siwe urota abonye umwandikiye ako kanya agahita agusubiza. Iki rero ni ikintu cyiza cyane iyo ukibonye ku mukobwa ukabona urandika ahita agusubiza ako kanya, ya aho uhita umenya uti wow, uyu mukobwa mu byukuri arimo aranyiyumvamo cyane. Ikindi ahangaha, niba umwandikiye nubwo mu byukuri mutari kumwe, ikintu kizakwereka yuko yishimye ushobora kuba umwandikiye nk'akajambo uti mu byukuri numva unyuze cyane, numva ngukunze, you know. Muri iyo text message iyi azajya kugusubiza, uzabona text agusubije ifite ikintu kikwereka yuko yishimye cyane. Urugero azavuga ati urakoze cyane, ya cyane ye mu byukuri ubone ifite za inyinshi cyane zisoza interuro, cyangwa se ubone akubwiye ati oh merci beaucoup, ubone yuko mu byukuri interuro ye arayishyizemo inyuguti nyinshi cyane zisa, bikwereka yuko icyo kintu mubwiye mu byukuri kimunyuze, cyangwa se akwereke yuko you know yishimiye ikintu umubwiye. Nubwo utamubona ari guseka, ariko ikintu azagusubiza icyo ari cyo cyose kizakwereka yuko mu byukuri ijambo uvuze rigize aho rikora ku mutima. Ikindi ahangaha, uzasanga uyu mukobwa akenshi akubaza ati ese wanyohereje ifoto yawe haciye you know ukwezi cyangwa se ibyumweru bingahe atakubona, ati wafashe agafoto ukanyohereza nkakureba. Nta kindi rero abagamije nuko azistoka muri iyo telefone ye mu byukuri akenshi mu gihe agukumbuye, nuko aba yifuza kugira ngo akubone mu bihe bitandukanye, wagiye nk'ahantu wifashe agafoto uramwoherereje, you know biramushimisha cyane. Ikindi nawe uzabona mu byukuri akoherereza amafoto menshi cyane kugira ngo arebe yuko unyuzwe cyangwa se umuhaye compliment. Nta kindi kiba kibyihishe inyuma nuko aba ashaka kugira ngo mu byukuri amaso yawe amugumeho ntarebe iruhande, ahubwo akwiyereke umunota ku wundi nubwo ari kure yawe. Ikindi ahangaha ni kihe? Uzasanga uyu mukobwa akubaza uko umerewe. Burya umuntu ukwitayeho mu byukuri ntabwo ushobora kurara cyangwa se wirirwe utumvishije ya aga text message akubaza ati umeze gute, wariye ese, akazi kameze gute. So uzabona mu byukuri ni kamere ya gikobwa iyo yagukunze, akubaza uko umerewe ahantu hose ushobora kuba uri. So iki ni ikintu cyiza cyane nubona mu byukuri akubaza ati ese umeze gute, wiriwe gute, wariye iki, urapanga you know umunsi wawe gute, nuko yifuza kugira ngo amenye gahunda zawe uko zimeze zose, uburyo umeze, niba utarwaye, niba ufite mood nzima, niba udafite ibintu bikubangamiye, you know. Arashaka kugira ngo mu by'ukuri umubwire, arebe niba hari icyo yakora, niba hari icyo yagukonsolaho. Ya icyo ni ikintu cyiza cyane nukibona ku mukobwa ushobora kuba muri kuganira kano kanya. Ikindi umukobwa uri mu rukundo atazaguhisha ni iki ngiki? Uzasanga mu byukuri niba mujya mubona muri telefone, dufitemo utu image twinshi cyane dutandukanye dushobora kuba twapresenta amarangamutima yacu cyangwa se uburyo turimo turiyumva, utwo tuntu batwita emoji.
uzasanga uyu mukobwa atukoherereza cyane. Urugero akoherereze agafite nka kisi cyangwa se akoherereza agafite umutima cyangwa se akoherereza akantu kari guseka, you know, azakoresha iyo technology muri telefone ashaka kugira ngo akwereke uburyo ikintu ushaka kubuvuze cyangwa se ikintu ushaka kugira ngo kwigaragarizeho uburyo yiyumva. You know, burya ntago babyoroshye iyo umuntu ari kure yawe. So mu gihe rero mutari face to face, icyo ni kimenyetso cyiza azakoherereza aguhaye utwo tuyimoji. Uzasanga mu kiganiro mukorana akenshi niba uyu mukobwa akwishimiye, mu by'ukuri ntago yifuza yuko ikiganiro kirangira. So ikizakwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye nuko ari wowe ufata intambwe ya mbere usa nkaho umusezeyeho, kubera yuko ntashaka yuko mu by'ukuri ibintu byanyu birangira. Arifuza yuko ikiganiro kihora kiriho every single day cyangwa se umunota ku wundi. Akenshi rero nubona ari wowe usoza ikiganiro uti bebe ndabona amasaha akuze, ndumva nshaka kugira ngo ndyame ejo mfite akazi cyangwa se ndifuza kugira ngo uruhuke nawe. So niba ubona akenshi ari wowe usezera umukobwa adashaka kugira ngo ibintu birangire, nuko mu by'ukuri uyu mukobwa ari mu rukundo. Ikintu hano cya nyuma ni ikihe? Uzasanga uyu mukobwa mu by'ukuri afite uburere, afite ikinyabupfura, azi icyo urukundo ari cyo. Azafata iya mbere agusezereho, areke kugusiga mu gishyirahiro, you know, as uburyo agusezeraho cyangwa se niba waruri kuri lunch ukaba ugiye gusubira mu kazi cyangwa se nawe ari kuri lunch, uzasanga guheye sinye ikwereka yuko hari ikintu kigiye guhinduka. You know, ntago ari wa wundi mwandikirana mu by'ukuri ngo wumve usigaye wibaza uti bigenze gute, umukobwa agiye hehe. So mu by'ukuri agerageza, you know, mu kinyabupfura akakwereka yuko hari ikintu gihindutse, asubiye mu kazi se cyangwa se ari hafi kujya kuryama, you know. So azagerageza guhereza sinye ikwereka yuko mu by'ukuri ikiganiro cyanyu ari aho ngaho kirangiriye. Nibi bimenyetso byose rero narimbafitiye, nizere yuko hari uwo bifashije kandi bibashije kugufasha gufungura amaso no gusobanukirwa no kuva no muri urwo rujijo wari urimo wibaza uti kubera iki ibi bintu bishobora kuba biri kumaho kano kanya. Nta kindi rero nuko umukobwa akwishimiye cyane, gusa icyo usabwa gukora nuko utera intambwe ukamuvana muri urwo rujijo. Niba abikwereka kenshi ntutinde mu koni mwegere, you know, ambara cya kintu cya confidence mu by'ukuri, aho kugira ngo agumye yohereza wowe nta kintu na kimwe uri kumuhereza. Hagarara kigabo, umwegere, umwereke yuko mu by'ukuri umwakiye kandi uri tayari yuko nawe umukunda nkuko arimo arabikwereka. Waba wifuza ibindi bimenyetso bikwereka yuko umukobwa ari mu rukundo by'ukuri, aho hasi muri comment nyandikira ijambo yego kugira ngo mbashe kubagezaho video nk'izi ngizi. Nibihe se bimenyetso ushobora kuba umukobwa umuganira kuri telefone yakweretse muri liste yose nguhaye? Wanyandikira umubare uti icyambere cyangwa se cya kabiri cya gatanu whatever, cyangwa se niba ari kukwereka ibi bimenyetso byose unyandikira uti byose arimo arabinyereka. Mu by'ukuri biranshimisha kuba mbona yuko mumpaye feedback yuko mu by'ukuri ibintu by'ibimenyetso mbahereza akenshi hari aho mubibona. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao. Bye-bye. Waba wishimiye uyu mupira nambaye, niba uri muri Amerika cyangwa se uri muri Canada, unyandikire kugira ngo mu by'ukuri nkugezeho uyu mupira. Ubimbyire aho hasi muri comment cyangwa unyandikire kuri Instagram kugira ngo mbashe kukugezaho umupira wanditseho amagambo meza cyane akwereka yuko mu by'ukuri Imana iri kumwe nawe.